ntebe wa Israeli yigenga muri 48 noneho naho habaye imwe mu zitwari tugira ibindi bitekerezo birebire bingana bityo ibyo bintu noneho biza kuzamwo imfungwa za politike n'abajandazani bari abantu zabo kwa barwigara ibya ibyo kwa by'impunzi barimo barasa n'ibindi byinshi cyane icyo gihe cyo ni bamaze igihe kunyenturoduza nange tout simplement kugira ngo ndyoshye ikiganiro nakiri ambasaderi w'u Rwanda umuntu uza muri audience maze kumwakira ubwo noneho ubwo nari nzu duhanganye wari we byo bari bazanye n'ibintu bahimbye bya bindi bivuga ngo nafashije ngo FDLR noneho ntunga gatoki wa mu premier secretary ndamubwira nti nawe sha nawe uramutse nsanze ushonje nkabona inzara igiye kukwica mfite ubushobozi bwo kugaburira nza kugaburira uretse ko ibyo nimuvugira umbeshyira ntafashije FDLR ariko nawe uri mu kibazo nakugaburira niyo waba uri umwicanyi ruharwa sigiyewe ubucamanza kandi ubucamanza ntibuza gucira urubanza butakugaburira kugaburira rero abashonje ntabwo ari icyaha uretse ko ntanabikoze ndamutse ntanabikoze ntabwo nabirogereta kuva yeretswe abanyamakuru ku wa 31 Kanama 2020 Paul Rusesa bagina bwa mbere yitabye urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ruherereye mu Kagarama mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali aburana ku ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo ku byaha birimo iby'iterabwoba bakurikiranywe urubanza rutangiye ku isaha ya saa yine zuzuye urukiko rwatangiye rusoma umwirondoro wa Rusesa bagina abajijwe niba umwirondoro basomye ari uwe maze asubiza ati niwo cyane umucamanza yasomye ibyaha akekwaho amubaza niba yabyumvise undi asubiza ati nabyumvise aha mwunganira barimo Metre Rugaza bahise bavuga ko hari imbogamizi bafite muri uru rubanza Metre Rugaza yavuze ko uru rukiko rw'ibanze rwa Kagarama rudafite ububasha bwo kumuburanisha kubera impamvu zitandukanye aha yavuze ko urukiko rw'aho umuntu yaratuye ari rwo rufite mu nshingano kumuburanisha imanza zifungwa n'ifungurwa by'agateganyo ubushinjacyaha bwo bwavuze ko nta ngingo y'amategeko yatuma uregwa ataburanishwa n'uru rukiko bwavuze ko Bwana Rusesa bagina ari umunyarwanda w'umubirigi kandi ko ibyaha byose byakorewe ku butaka bw'u Rwanda bishobora kubazwa ari we wese ubishinjwa hatitawe ku bwenegihugu urukiko rwagiye kwiherera ngo rusuzume ibura bubasha by'uru rukiko rwa Kagarama rivugwa n'abunganira uregwa ku ifungwa n'ifungwa ry'agateganyo rugarutse abacamanza bemeje ko uru rukiko rufite ububasha bwo kumuburanisha urubanza rwahise rukomeza ubushinjacyaha bwafashe umwanya munini busobanura uko Rusesa bagena yakoze bimwe muri ibi byaha aregwa ubushinjacyaha buvuga ko bufite ibimenyetso ko yavuganaga yafashije gushakisha no kohereza amafaranga umutwe wa FRN kugira ngo bibitero ku Rwanda Bwana Rusesa bagina ahawe ijambo ntiyashatse kuvuga byinshi ku byaha aregwa icyakora yavuze ko yabivuzeho bihagije abazwa mu bushinjacyaha kandi byimbitse yavuze ko ibyaha byakozwe na FRN bitari mu nshingano bari bahaye uwo mutwe uruhande rwe rwasabye ko arekurwa by'agateganyo agakurikiranwa adafunze kuko arwaye kandi atacika ubutabera ni mu gihe ubushinjacyaha bwo bwasabye ko akomeza gufungwa kuko aregwa ngo ibyaha bikomeye kandi ngo abarwaye bafunzwe hari uburyo bavurwamo ubushinjacyaha busaba ko akomeza gufungwa kuko aregwa ibyaha bikomeye kandi ngo abarwaye bafunzwe hari uburyo bavurwamo aho urukiko rumaze kumva impande zombi rwahise rwanzura ko ku itariki ya 17 z'uku kwezi kwa 9 aribwo ruzatanga umwanzuro ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rya Paul Rusesa bagina Rusesa bagina w'imyaka 66 y'amavuko yamenyekanye cyane kubera inkuru ye yakinnyeho filime Hotel Rwanda izwi cyane ku isi ivuga ku bemeje ko yabarokoye muri Hotel de Mille Collines muri genocide yo mu Rwanda aregwa ibyaha 13 bishingiye ku bitero by'umutwe wa FRN ku Rwanda mu mwaka wa 2018 na 2019 byaguyemo abantu mu turere twa Nyaruguru na Nyamagabe ahegereye ishyamba rya Nyungwe Paul Rusesa bagina aregwa ibi byaha 13 aribyo kurema umutwe w'ingabo utemewe gutera inkunga iterabwoba ku nyungu za politike gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba gutanga amabwiriza mu gikorwa cy'iterabwoba kuba mu mutwe w'iterabwoba kugambana no gushishikariza abandi gukora iterabwoba ubufatanyacyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake ubufatanyacyaha ku gufata umuntu ho ingwate ubufatanyacyaha ku kwiba hakoreshejwe intwaro ubufatanyacyaha ku gutwikira undi nyubako ubufatanyacyaha ku gukubita cyangwa gukomeretsa ubufatanyacyaha ku gushyira abana mu mirwano cyangwa gukora ibya gisirikare ibi byaha byose uregwa akaba atabivuzeho kugeza ubu byari byitezwe na benshi kandi kumenya niba avuga ku banyamategeko bamwunganira barimo Metre Rugaza umuryango we utemera ariko nabyo ntibyavuzweho bikaba bitegerejwe ko bizavugwaho mu rubanza mu mizi umutwe wa FRN n'isha
ishami rya gisirikare ry'impuzamashyaka MLCD ubumwe bwana Rusesa Bagina abereye umukuru wungirije. Rusesa Bagina yakunze kumvikana mu biganiro binenga ubutegetsi buriho mu Rwanda nkaho yigeze kumvikana mu kiganiro aho yari mu gihugu cya Israel. Ayavuze ko polisi yo muri iki gihugu cya Israel yamuhamagaye ikamubwira ko hari abantu bashaka kumwica ndetse ikamubwira ko yahagarara ahantu ari bakahamusanga. Muri iki kiganiro yagize ati: mu gitondo twari twasohotse twagiye kwitemberera ahantu bita Jaffa, ahandi cya gifi cyarutse Yona wa muhanuzi wari wanze gutabara iminwe. Ngize ntanumva la polisi irampamagaye iti ni wowe kanaka, ni wewe, ni jyewe. Bati niba ari wowe rero, bati ugeze he? Mbabwira aho ngeze, mbabwira aho ngeze. Bati hagarara aho turaje. Noneho bambwiye bati hagarara aho turaje, ntese bite? Bati hari abantu bashaka kukwica, gutyo rite hano, hari abantu bashaka kukwica. Noneho ndabwira nti no, ni kamwe mu byo bigenze bite? Noneho ubanza twaragiye kera kubusa, aho twari tugeze turicara, abantu burinze organizateri bati ndi muguma aho muri, babwira polisi bati tugiye kubaje, turi hafi yabo, tugiye kubafata, turabura kuri universite. Tugeze kuri universite dusanga polisi ya leta ya Kisikachi, polisi ya universite yahazengurutse. Muri iki kiganiro kandi avuga ko abayobozi b'u Rwanda bamushinjaga gufasha umutwe wa FDL, ahavuga ko we adakwiriye kubacira urubanza kuko ngo niyo yabafasha, yabafasha nk'ushonje uwo ari we wese. Ati: noneho naho habaye imwe mu zitwari, tugira ibindi bitekerezo birebire bingana bityo, ibyo bintu noneho biza kuzamwo imfungwa za politike, bariya bantu zo kwa Rwigara, ibya ibyo kwa by'impunzi barimo barasa n'ibindi byinshi cyane. Icyo gihe cyo ni bamaze igihe kunyenturoduza, nanjye tout simplement kugira ngo ndyoshye ikiganiro nakiriye ambasaderi w'u Rwanda muntuza muri audience, maze kumwakira ubwo noneho ubwo nari nzu duhanganye uwo ari we, byo bari bazanye n'ibintu bahimbye bya bindi bivuga ngo nafashije ngo FDLR. Noneho ntunga agatoki wa mu premier secretary ndamubwira nti nawe sha, nawe uramutse nsanze ushonje nkabona inzara igiye kukwica, mfite ubushobozi bwo kugaburira, nzakugaburira. Uretse ko ibyo nimuvugira umbeshyera, ntafashije FDLR, ariko nawe uri mu kibazo nakugaburira. Niyo waba uri umwicanyi ruharwa, si jyewe umucamanza, kandi n'ubucamanza ntibuza gucira urubanza butakugaburira. Kugaburira rero abashonje ntabwo ari icyaha, uretse ko ntanabikoze. Ndamutse nabikoze ntabwo nabirogereta. Muri iki kiganiro kandi yavuze ku bumvikanye bamushinja guhakana jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda akayihuza n'iy'abayahudi, akavuga ko ngo izi jenoside zitandukanye, aho iy'abayahudi yakozwe n'abanazi mu gihe iyo mu Rwanda yakozwe n'abanyarwanda ubwabo. Ati: ambasaderi ati no atakoze atose umwanya wanjye, ati hari nahe, ati ahubwo jyewe nitange, basi jyewe nitange. Yari yicaye yanze hayite nuko yari azi ko nimwicarana bari bumuniga. Ambasaderi yanga kuza, abantu baraza barabamwaza. Noneho bya bindi twavugaga rero bya jenoside, ambasaderi abonye nta kindi gihita, akora ikintu bita gutera imbabazi. Ati rwose, ati murabona uyu muntu ni umunegasiyoniste, ati ni nk'uwaza akavuga showa, akavuga ko itabayeho, akavuga ko mwebwe namwe mutaba victime, ati ni uko uyu muntu yitwaye. Audience yose, abarimu, abaprofeseri n'abanyeshuri bati no, ntabwo ari ibyo yavuze. Bati wowe urabeshya, wikwitiranya ibintu bibiri bidasa, ntuza jenoside y'abayahudi ntisa n'iyanyu. Nubwo nanjye na profite ndababwira nti umva mu by'ukuri dore abantu dufitanye affaire n'abangaba, namwe mwababonye bizanye barabiyeretse n'abangaba. Murabona barimo baragereranya showa na jenoside y'iwacu. Showa ni abanazi baje bica abayahudi, nta mbabazi, ntacyo wapfa. Twebwe traditionnellement dupfa ubutegetsi. Ibyaba tubayeho habaye jenoside, ariko jenoside yabaye tu Rwanda turi mu ntambara. Habayeho uwatsinze, habaho n'utsindwa mu ntambara. Uwatsinzwe araryamye ari hasi horeme, uwatsinze afite imbunda,
arimo arandika n'amateka afite imbunda ayitunze watsinzwe arimo arandika n'amateka abo bantu se uzabahuriza he noneho amaganja ageze ku musore 20 n'abasore badevelopye za bicycle tubona bazengurutse aho ngaho aho tugiye gukora ikiganiro ndagenda ndegeze mana ina nikore ikiganiro cyanjye neza comme d'habitude ntacyo nikanga maze gukora ikiganiro cyanjye noneho ambasaderi araza ati ikintu cya mbere ati ndashaka ijambo ati fata ijambo ambasaderi araza ati uyu munegasiyoniste bya bindi bavuga mu kanya n'abindi byo mwavuga bibanza ariwe niwe wabivugaga cyane cyane ati uyu munegasiyoniste ati umuntu n'umunegasiyoniste ati niwe ahagenda hose agenda ahakana genocide y'abatutsi noneho audience yose ivuze induru irahuma simba possible uravuga ngo umuntu ahakana genocide kandi kuva yavuga kuri ngezi aka kanya nta kindi kindi yavuze none ubu byo ngibyo bivana he sokrete no premier sokrete aratangira hano bimwe bitukana abantu bivuye inyuma ibintu biteye ubwoba arantuka arazamurirwa cyane ndamwagiye kugeza ubwo ajya avuga ngo shemu ni yubi n'ibya bindi by'abatukana mu Byongereza ndiyo ndi karumandi tatekera noneho baza kuntuza moderatire ababwira tumva niba bashaka ati ngiyo nagira ngo mbabwire wowe ambasaderi nawe umunyamabanga wa ambasade nagira ngo mbabwire yuko nimukomeza gutukura umuntu ngiyewe ndabasoma gutyo literalement abapolisi uko bantuka niko abapolisi bagenda baza begera noneho bari bazanye ya groupe yabo baragenda bayinyanyiriza muri sale hose impande zose muri sale yose kugira ngo barebe ukuntu burya bakunda ikintu cya intimidasiyo noneho umwe arahaguruka wari wicaye mu nguni nk'aho ari inyuma ati ngewe ndi umunyakenya ariko nagira ngo mvuge kuvugira ku bintu by'u Rwanda ni wowe bwira audience gira courage ubwira audience ko utari umunyakenya uri umunyarwanda kuko uri umunyarwanda ngo ariko ngo bimenye uteze ni ngo birasoma he ngewe nize muri Kenya ndabintu ibyo bintu rero ibyo bintu byo kubeshya ndabizi we bibeshya audience yibwire ndatese ubundi uravunwa ni umuntu ararinda abwira audience arayibwira iki ko atari we yaje kumva ati tarasha wa muntu arashaka gupirizisita umusaza aramubwira ati icara umuhungu aricara noneho haguruka undi muntu ati ngewe nakoze filime ku Rwanda rwiza n'ibindi ati icara ntabwo icyo twaje kumva ari iyo filime yawe twaje kumva ibintu by'u Rwanda kandi hano aho turi ni muri system academic aba bantu ubona bicaye hano muri audience ni abanyeshuri n'abaprofeseri babo ba universite ntabwo ari bene ba bantu uza gupfunyikira ibitekerezo ngo uze uvuge ibyo ushaka kuvuga ngo babeshyabeshye ntabwo ari uko nguko hano dukora ati wowe nawe icara iyo filimi yawe uzayerekana ahandi bahaguruka noneho bahagurutsa umuntu wahoze ari consul w'u Rwanda i Tel Aviv mbere y'uko bafungura ambasade wa mugabo nawe arahaguruka atangiye kuvuga noneho moderator ati wowe harya ntabwo uri mwene wacu ati wowe uri umuyahudi ati nibyo atari ku bintu by'u Rwanda ndabizi ati njye nahagarara ati icara abanyarwanda barahari baratubwira ibintu by'u Rwanda induru ziravuga ambasade noneho umwana w'umukobwa arahaguruka bamaze ntuza premier secretaire akomeje kuntuka umwana w'umukobwa arahaguruka muri audience ati nagira ngo mbagiye nibarize ikibazo uyu muntu uko murimo mutuka uka murimo mutukira mu mahanga iyo bigeze iwanyu nk'abantu bari iwanyu bigenda nk'uyu muntu aramutse ahiza atya umunsi umwe akazi iwanyu mwamutereta mutse ambasade araseka cyane ati ati tukamufata neza cyane tukamufata neza igihangange tukamufata nati tukamufata neza cyane umusaza umoderateri w'imyaka 80 afata mfarideze arahaguruka aho twari twicaranye kuri ntuza kuri pano noneho arahaguruka ahamagara ambasade ati ngwino wicara na mwene wanyu hano ati ngwino ati ngwino wicara mwene wanyu noneho turebe uko bamufata tugira impaka ndende cyane icyo gihe ubwo bagize n'ibyago kuko hari umudamu wari
waragiye i Rwanda muri bya bindi byo kureba uko batereta za mpunzi za Israeli bavana muri Israeli bazana mu Rwanda. Umudamu twari turi kumwe kuri podium ndangije kuvuga yafashe ijambo noneho ashimangira cyane ibyo nari navuze ndetse anashyiraho nake avuga uko impunzi bazivana muri Israel muri Israel noneho bazikabyo iyo ziri burya iyo zigeze iyo ziri Tel Aviv mu kibuga cy'indege baziha ibyangombwa noneho ibyo byangombwa zikabiziraho zikinjira mu ndege zikazazagira i Kigali bya byangombwa bakabizamburira muri aeroport ntabwo zisohokera aho abandi bapasaje basohokera barazisikuruta bakazinyuza ahandi hantu bakazijyana urabona ko impunzi yose Israeli iba yayigurishije ibihumbi bitanu by'amadolari noneho buri mpunzi bakayipfunyikira bitatu byo kwitunga mu minsi ya mbere ikigera mu Rwanda iyo rero bigeze zigeze mu Rwanda ubwo zisohorera aho ngaho muri sorti y'ibanga bakajya noneho gusa bakajya bakazijyana mu mahoteli yabo zikagenda amafaranga zikayarya nyuma y'iminsi 3-4-5 noneho za mpunzi bakaziherekeza bakagenda bakazijugunya ku mupaka w'Ubugande zigasubisa noneho n'amaguru nabyo bisubira ahubwo hari ikintu gikomeye wari watubwiye bya kira kibazo cy'impunzi wa mugani byarumvikanye hari ikintu gikomeye cyo kubona wari uri mu gihugu nka Israel ukaba wari ugiye guhigwa no kwicwa byarangira aho ngaho polisi ntiyakubwira ibintu mu by'ukuri uko byari byapanzwe nuko bagiye gukurikirana abantu nkabo mbere yuko nkuri ikiganiro amfite n'abanyabwoba kandi njyewe ndabimenyereye kuko maze imyaka 15 nkora ibiganiro nk'ibi ngibi muri Leta Zunze Ubumwe barankurikiranye nta kuntu batagize bageze ubwo ambasaderi ariko akazi bamushinze akajya akurikirana ba ambasaderi wose hari n'uwahawe poromosiyo bitewe biturutse kuri icyo ngicyo uyu wahoze wari ambasaderi Washington nibagiwe amazina ye baje kugira ministri oya kimonyo n'uwa nyuma twahuriye muri Yale ubanza ari muri 2004 cyangwa 5 noneho duhuriye muri Yale we araza araza witura nyifotozanya tumaze kwifotozanya afata ifoto yereza Kigali bahise bamuhamagara kugira ministri dore gihe ndabimenyereye bakimunyu baraza gukuvuka kimwe yageze naho ampa gasopo arambwira ati wowe shaka tuguhaye option eshatu kandi ni apprendre ou laisser nkuko bivuga mu gifaransa iya mbere nuko we utuyoboka tukaguha icyo ushaka cyose ariko ibyo batangiye kubimbwira kera cyane muri za 2021 bashaka no kumpa umudari kuko bigeze no gushaka kumpa umudari noneho rero ati iyo ngiyo we nutuyoboka turaguha icyo ushaka cyose niba ushaka kuba ambasaderi niba ushaka kuba wihitire mu gihugu niba ushaka kuba byasubiraga mu byo bari baramwiye niba ushaka kuba minisitiri turaguha minisitiri ushaka icyo ushaka turaguha icyo ntushaka na primature turayiguha ariko wowe uze utuyoboke dukorane noneho ugira amahoro iya kabiri nuko niba udashaka kutuyoboka genda ujye ubane n'umuryango wawe witaramire wicecekere noneho numara guceceka wowe ureke kuvuga icyo gihe uzagira amahoro uza umugabo ufite amahoro iwawe naho uzajya hose icya gatatu wowe komeza uvuga ibyo uvuga tuzagusekura sekura literalement vous rogez ibyo byari sanswe bimenyereye nta gishya bambwiraga kuko bambwiraga basubiraga mu byo bari basanzwe bavuga nako rero bahamagaye imbere za televize bamaze kumenya yuko mfitemo ikiganiro barayihamagaye barayibwira bati ni mwandire ikiganiro cy'uwo negationiste université tambo twebwe twari tuzi yuko turi mu gihugu demokratike aho abantu bavuga ibyo bashaka twari tuzi yuko twigenga none ngo ni duhagarike tuvuze umuntu dufate umuntu umunwa tumuze kuvuga bati no byo ntabwo kamemo soyons plus sérieux batavuga ntamwe namushaka kuvuga mutubwire tuzabaho ijambo ariko tubaho ijambo ariko wenda habe ntuza ibyo bita ntuza two narratives aho kugira ngo havuge umuntu umwe havuge babiri ariko ibyo bintu bibeho abandi rero bati uwo muntu navuga turaza gusabota ikiganiro kindi dutuma avuga
nitudagisabuta turamukubita dushobora no kumwica urumva ko ni ibitekerezo birebire ubundi nkiyo bareba hoteli Rwanda nibo nabyo barabivuze bakareba ukuntu hari batutsi bahigwaga bahakiriye ibyo byose ushobora kuba waravuze no mu kiganiro watanze isi benshi bamaze kubonera filme hejuru ibyo ngibyo si nko kwikoza isoni kugira ngo babashe kuza kuvuga yuko uri umuntu uhakana jenoside ahubwo aragize uruhare rwo kugira bukiza ahubwo icyo nicyo nabo kibagonga icyo kirabagonga cyane kuko nibyo nigeze kubabwira bavuze ko igihe mpakana jenoside nibwo abandi bavuze bati no ntahakana jenoside ari abarimana n'abanyeshuri bati kuva yavuga nta kindi yavuze uretse icyo mwivuga rero icyo nimukire ku ruhande aribwo nababwiye yuko ambasaderi abonye iyo turufu idakina ntacyo irimo yunguka nibwo yashyizeho nibwo noneho yatangiye gutera imbabazi ati ntavuga jenoside tutsi ntavuga ibi ngibi ntagira ati ubwo nyine tuva umuntu za Ben Gurion nabwo bamwawe tuvuga tuti ntabwo ejo bazongera biriya bintu bimaze kubakoza isoni inshuro zingahe tugiye no muri Knesset Knesset ntabwo nzi niba abantu bose ari familiye mu turi kumwe bitubwira Knesset ni parlement ni inteko ishinga amategeko y'abayahudi ubwo noneho wa mudamu twari turi kumwe kuri podium muri Ben Gurion niwe wari uyoboye ibiganiro niwe wari moderatrice noneho none turanyugwe d'abord arabanza nyintroduiza amaze kunyintroduiza arongera akora commentaire ku bintu by'u Rwanda amaze gukora commentaire ku bintu by'u Rwanda ampa ijambo noneho mvuga ijambo n'abantu bose n'abanyamakuru bari aho ngaho bose barabamfonsa bageze ubwo bamwarwa nibuka ko icyabamwaje gikomeye cyane n'uyu mudamu twari turi kumwe mudamu wanjye niwe wababwiye yiganirira niwe wababwiye cyangwa arakaye niwe wababwiye ambasaderi atari ko ati monsieur ambasaderi ndati ati wowe umututsi abivuze mbona ambasaderi arinjiriwe noneho ndaterega ati wigira ubwoba ati nanjye ndiwe ati wigira ubwoba nanjye ndiwe atari ko ati jyewe icyo nshaka kukubaza rero ubu ngubu ubutegetsi buri i Rwanda bwitwa ko ari ubwacu bw'abatutsi ubutegetsi bw'abatutsi ni uko bwagize abantu benshi cyane ariko ndi buvuge kuri Rwigara ndi uko mwagize Rwigara reba uko mwagize Diane na nyina ubu ngubu bari muri prison icyaha cyabo ni uko umwana yabonye ko nawe ashobora kuyobora igihugu ese icyo ni icyaha cyo gupfa reba bari abantu ba Kizito Mihigo n'abandi benshi cyane bari mu minyururu bose mufunze bari abantu murabahoriye ataho ndi muvugira ahangaha mwebwe audience mutega amatwi aho ndi muvugira ahangaha ubu ngubu barimo barasa impunzi muri ntuza mu nkambi yitwa Kizito bati noneho ambasaderi buri cyavuga ngo impunzi ngo zigaragambije ngo niba zarakubise umupolisi ngo zi cyangwa ngo zikamutuka ngo noneho ngo barazica tambo iwanyu abantu umuntu arigaragambye bakamwica burya rero aho ngaho naho twavuye ibintu bibona babaye tellement abattu byabananiye neza ntarya amafoto ubona burya ni ambasaderi uri adroit a gauche hari son premier secrétaire baberekanye urebye uko baberekanye byonyine le foto zifite icyo zivuga sa parle le foto zonyine zifite icyo zerekana kuko zirerekana yewe ndimo mvuga mfite ijambo zikerekana noneho ambasaderi na son premier secrétaire baje gusabota ikiganiro cyanjye gusa ahubwo icyo batashoboye kubona ayo mafoto batashoboye kubona nayo abagangi bageze nko kuri 40 bari kumwe nabo me n'abanyarwanda n'abahungu b'abanyarwanda ngo bagomba kuba biga muri Israeli bagomba kuba biga igisirikare muri Israeli ariko bene babandi ba developed muscle agira gutya ukabona hano hageze akavuga intuza muscle igeze hano ariko hari ikindi kintu ngira ngo nyine twigeze kumva bakivuga ko ubutegetsi bw'u Rwanda
bwigeze gushaka nyine kuguha umudari bagushimira yuko wakoze ibishoboka ngo hagira abantu barokokera muri Hotel de Mille Collines hanyuma ubabwira ko rwose utiteguye kwakira uwo mudari ibiri mu bintu bisa naho nabyo byaberetse ko utemera imitegekere yabo byabayeho cyangwa n'imvugo y'abantu gutyo gusa hari habayeho byinshi cyane harimo nibyo ngibyo nibyo byabayeho kuko muri 2002 ni nari kuri listi y'abantu bagomba guhabwa ya midari yiswe imidari y'intwari nagombaga kubona umudari w'ubutwari bari babiteguye ndetse bateguye ko ari ku itariki ya 7 ukwezi kwa 4 muri 2002 nari niteguye no kujya I Rwanda nari gufata indege le 30 z'ukwezi kwa 3 nkagera I Kigali le 31 mu gitondo ntuza BBC Radio 4 niyo yari yishyuye itike yanjye ibyo byari biteguye rwose bisa naho bimeze neza ariko ndahindi bufata indege nkaguruka nibwo abantu benshi cyane b'u Kigali barimo abantu bo muri mu nzego diplomatique z'amahanga bampamagaye baramwe batari kashani bati burya bati twe byawe twabyumvise bati ugomba kuba uri umuhungu mwiza bati twabyumvise ko bazaguha umudari ejo bundi mu cyumweru kiri imbere bati ariko si buriya mudari buriya utegereje gatoya ukazabona no mu mwaka utaha hari icyo wahombara no